لبيك اللهم لبيك لبيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيزركو أهو مري هوسي مكمجي وتقورا إمهام بيانيو يجو هزاز دركو إمهام بنزيزة الله يتبيي أرو قتينيا ويتيكا الله سبحانه وتعالى دجنا نقريرو تغاني ريكو بيمي أبانو bagiye gukora umutambagiro mutagatifu bashobora gukenera mu rugendo rwabo rwo gukora umutambagiro mutagatifu. Nyuma y'uko rero bamaze kwigishwa ibisabwa kugira ngo hija yabo yakirwe n'ibishobora kwangiza hija yabo kugira ngo babigendere kure, uvandi mu Islam uje gukora umutambagiro mutagatifu, ni byiza ko witwaza bimwe muri ibi bintu munani bishobora kugufasha muri gahunda yawe, bikaba byanaba n'impamvu y'uko iyi hija yawe ikugendekera neza. Muvandimwe mu Islam, mushyitsi wa Allah, itwaze Quran. Ni byiza kwitwaza Quran kuko iyo uri mu rugendo ni byiza kurangwa na azkar, dore ko azkar ikomeye kurusha indi ari amagambo y'Imana al-Quran. Icya kabiri ugomba kwitwaza muvandimwe mu Islam, gerageza witwaze siwaki cyangwa se umuswaki. Umuswaki rero ugufasha muri gahunda za buri munsi ndetse ni na suna ikomeye muri suna z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ikindi rero wakagombye kwitwaza muvandi mu Islam, ni byiza kwitwaza umuswala wawe mutoya, dore ko ushobora kuwukenera n'uwo ari we wese ugiye gukora urugendo. Ni byiza kwitwaza umuswala kubera ko ntawamenya igihe cy'iswala igihe kigereye, ushobora kubura ahantu usarira, bikaba byiza ko witwaje umuswala wawe ukaba wawusasa ugasara, dore ko hari n'igihe ushobora kuwukenera ugiye kuryama. Hari aho bigera ku bagiye gukora umutambagiro mutagatifu bikaba impamvu y'uko bashobora kuryama hasi, ushobora no kuwitwaza rero cyangwa se kuwifashisha mu kuryamaho. Ikindi muvandimwe mu Islam ukenera muri iyi gahunda, itwaze agakapu gatoya ko kubikamo pasiporo zawe cyangwa se ibyangombwa byawe ndetse na telefone yawe, kugira ngo ubashe gukora umutambagiro umeze neza nta bibazo byinshi. Ikindi kintu muvandimwe mu Islam ushobora kwitwaza, itwaze amarineti y'izuba, dore ko abantu benshi batamenyereye izuba. Iyo bageze mu gihugu gikorerwamo umutambagiro mutagatifu usanga izuba ribagora cyangwa se kureba bitewe n'uko riba rifite umucyo mwinshi ndetse rigakubitana n'amakaro ya haramu y'umweru, bikagugora kuba wareba ukagenda uhumirije. Ni byiza rero kwitwaza aya marineti y'izuba akagufasha kurinda uwo mucyo ukomeye cyane ushobora gutuma utareba neza. Ikindi muvandimwe mu Islam ushobora kwitwaza by'umwihariko kuri babandi bakuze, dore ko iyi ibada ya hija na umra isaba imbaraga, isaba kugenda, ni byiza kwitwaza agakoni. Agakoni rero ushobora kwifashisha kwitsindagizaho. Nanone ni byiza kuri wowe kwitwaza agacupa, haba wowe n'umuntu ugiye mu rugendo, itwaza ako gacupa gashobora kugufasha kurangiza haja zawe. Yewe by'umwihariko kuri babandi bagiye gukora hija, gerageza witwaza agacupa, hari aho ugera ukabona zamzamu ukabura uburyo uyitwara, ako gacupa gashobora kugufasha ukayivoma ukayimanukana aho urara. Ikindi muvandimwe mushyitsi wa Allah, cyagufasha muri iyi gahunda ni ukwitwaza umutaka, dore ko muri iki gihe cya hija cy'umutambagiro izuba riba ari ryinshi cyane, kandi ku mugabo bibujijwe kwitwikira mu mutwe, agashobora kwambara ingofero y'igikinga ngo yitwikire izuba, ahubwo ushobora gukoresha umutaka ukagufasha kurinda iryo zuba ryinshi. Gerageza niba ubishoboye ugura agataka iruhande, cyangwa se nunagera hano uzashaka ahantu bagura agataka ukitwaza. Muvandimwe mu Islam rero ikindi ukeneye muri uyu mutambagiro, ugomba kwitwaza umukasi cyangwa se akamakasi, kuko iki gikorwa iyo kirangiye gisabwa kuri buri wese wakoze umutambagiro yuko ashobora kogosha umusatsi akawumaraho cyangwa se akagabanya, bikaba byiza ku badamu yuko bagabanya.
aho kugira ngo rero ujye kwiruka ushaka kuguha umukasi ni byiza yuko wawitwaza yewe Hajati kugira ngo ugabanye iki umusatsi wawe mu gihe warangije ibi bikorwa byose by'umutambagiro. Icyo nasorezaho rero ni uko nabifuriza yuko Allah yabakirira umutambagiro, dore ko igihembo cy'umutambagiro wakiriwe Hijjal Mabrur nta kindi gihembo cyawo usibye ijuru ry'ikirenga. Nanabibutsa nanabagira inama yuko ni byiza kuza nk'umushyitsi w'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, aho kuza nk'umunyamakuru ufotora hirya no hino, rimwe na rimwe bikakwibagiza igikorwa wajemo. Bika telefone yawe ukore igikorwa nk'uko bisabwa wizeye ko Allah akwakirira. Ubikore ubikoranye ikhlas ndetse nk'uko intumwa y'Imana yabikoze, unizere ko Allah azakwakirira. Mvanye mu Islam mwifurije umutambagiro mwiza, ndetse nifuriza abayisilamu bose yuko bagira iminsi myiza Allah akabakirira ibikorwa byabo, dore ko muri iyi minsi 10 ya Dhulhijja igikorwa ukozemo cyiza kiba gifite ibihembo bihambaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.